Washobora kubona umukobwa uri seriye mu nshingano ze ariko umugabo kugira ngo babemere ko uri seriye mu nshingano zawe batishabo banza uyobora urugo tubirebe haboneka mujye mudufasha ubu hari abantu b'ingaraga ariko tuba turi seriye rwose mbere yuko tugwa inshingano zo kuyobora umurenge uyu murenge wo wabona umusoro ukawuyobora ariko nkameya rwose akarere ntibapfa ntibapfa kukaguha rwose utarumva uri ingaragu karakantu rwose ngewe ntabwo mbona byari biteje ikibazo cyatuma bakuraho idrapo hanjye nibisha kuko no mu ntuza no mu mafoto iyo usubiye umukireba ufashe idrapo umenya ko ibintu warahiye byari biri seri wagiranye igihango n'igihugu abyigaho akadrapo bakarekereho rwose idrapo ryo ibindi byo ni sawa ngewe ndemeranya nabyo nubundi mu mategeko y'u Rwanda yemeza neza yuko umuntu wujuje imyaka 18 abari yujuje imyaka y'ubukure ubukure bivuze ngo afite uburenganzira dimwe ashoboye kwifatira imyanzuro yego ku giti cye muri iyo myanzuro kubera iki twakuramo umwanzuro wo gushaka reka tubirebere mu yindi shusho umwana w'umusore cyangwa reka dufate w'umukobwa yego ugiye kurongorwa ku myaka 18 azaba yarateresko ryari azaba yararambagijwe reka erega akiri ku ishuri ku ntebe y'ishuri none se erega gutereta umwana mutoya ntago ari icyaha kumusambanya nicyo cyaha sinzi narero twahita tumuvinga tukigira kuri kumushinga w'itegeko niho tugiye kwerekera nubundi ni umushinga w'itegeko wagejwe mu nteko ishinga amategeko kuri uyu munsi nibwo barimo bagusobanura yego ni umushinga wagejejwe mu nteko uvuye muri ministeri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango mije prof narindi kubwira ni mu burezi muri mineduc urebye impinduka zaba zarakozwe ziri significant umva mu myaka myinshi yego iziri significant nyinshi zakozwe kuri manda ya Dr. Uwamariya Valentine yego she comes in as a minister of Mijef Prof see what she's dutangiye kuyibona ibuja nubyo dutangiye kubona hari utuntu nyuma y'igihe dukomanga tukababwira ati nyabuneka ibi bintu nta kintu na kimwe mutubwiraho twe nubundi ntago twahita tuvuga ngo we congratulate her ariko ni in every angle niba uri utangiye kubona hari aka movement ibintu bibuja yego sabuja ubwo byari byo byose ubwo atekereza ibi nta kuntu ataba atekereza no kwihohoterwa ribera mu ngo n'impfu za hato na hato zibera mu ngo n'urugomo bikomeje kubyara impfu z'abantu bapfira ahantu hanyuma batekerezaga ko bapfira iri tegeko wenda bimwe mu byo tuza umushinga w'itegeko bimwe mu byavuzweho cyane birimo harimo kimwe kugabanya abantu bagiye guhabwa gatanya imitungo bataringanije 50% cyane cyane ku ngo zitarageza imyaka 5 zibayeho yego hakabamo icyitwa kwemerera ku mpamvu zikomeye yego abantu b'imyaka 18 guhera ku myaka 18 byemejwe n'umwanditsi w'irangamimerere ko abo bantu bashobora gusezeranywa imbere y'amategeko yego ikindi ni ugukuraho yuko abantu bagiye gusezerana imbere y'amategeko barekera gukoresha ibendera ry'igihugu byaba riri mu biro ariko se batarifasheho atari itegeko ko ngo abantu babanza kujya bindi bagenda bakaritera aho ikorasi yego rimwe na rimwe hazamo ntuza ebyiri hari abantu bashobora kurya biza batazi agaciro n'uburemere ibirango by'igihugu bifite yego ariko nanone hari n'abandi bantu ahubwo rishobora kwenta imidari ikabatera ubwoba akavuga ati ko mfashe kwibendera ubu
n'indahiro bakadagadwa kajya yumva nyine ni ibintu biteye ubwoba ni nayo mpamvu bakubwira ati regisi ni tuvuga usubiremo eh bakamubwira ati humeka uri kubyumva kongere dutangire ati uri kubyumva bati twakubwiye ngo akaba ati twakubwiye ngo n'emeye kwagarana nta gahato yego ari habera yo comedy nyinshi kandi byaje kugaragara ko izo comedy zibera kwizera wowe ntabwo byigeze bikubaho ntabwo byashoboka mubakubwire ngo nemeye ko tuzabana oya ukahita uvuga ngo wi oya biriya buriya babikorera abantu nyine babona ko bakeneye assistance wowe warabimetrizaga bien ubundi urabyisomera ibyo nibyo bintu rero umuntu yavuga yuko ari nka bitatu bikomakomeye biri muri uyu mushinga w'itegeko si ubitekereza hiki wowe wenda iby'idrapo byo ni nabyo twahereye ubwo reka hari tubivuge tubivireho rimwe njyewe mbona mu byukuri ni ku ruhande rwanjye sinzi n'impamvu wenda idrapo barifatagaho yego ariko simbona ikibazo byari biteje cyangwa se icyo kureka kurifataho biri buze gukemura biri direct nanje ni twajya guhuza kuri iyo ngingo ariko icyo ngarukaho nuko indahiro buri indahiro ni ibintu biba bikomeye kandi uburahirira igihugu urumva ko n'impamvu bafata kunoza rwa ngo imbere y'amategeko ibyo bintu uri kubirahira nyine imbere y'amategeko nuko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda biteganye nkuko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganye Repubulika y'u Rwanda rero ntabwo ari kuyivuga mu cyuka gusa ntabwo mbere yuko tujya gukuraho ikintu tujye turebe icyo kintu cyagiyeho kubera iki ngeyeho aho ngaho niho nkeneye nyine akantu ko kumugura kubera icyo ubundi drapo turifataho impamvu yo wayumvise umuntu ararahirira igihugu uhita wumva ko bumva ko nyine bumva ko iyo ndahiro uri kurahira iri serieux kuri urwo rwego iri serieux kubera kugiranye pacte n'igihugu yego niyo mpamvu no gutanya abantu basaba gatanya ntabwo biba biri facile kuko ibintu wagiranye indahiro wagiriye ku gihugu ntabwo kuyibreakinga ari ibintu byoroshye barakubwira ati banze ubitekerezeho neza wafashe inshingano sibyo ufata umwanya wawe kubitekerezaho wiga ku muntu mugiye gusezerana muraganira muganira ivanga mutungo risesuye cyangwa se uko muzacunga umutungo wanyu ubwo muzacunga umutungo wanyu muravuga muti turabyiyemeje ibi bintu turabirahiriye urumva ibyo bintu rero nkuko tureba no mu mateka byose uzabirebe za yaba leta zunze ubumwe za Amerika uko zagiye zivuka bakavuga bati dukeneye idrapo riranga ibi bintu yego urumva indahiro nubwo bwose umukuru w'igihugu ugiye kurahirira kuyobora igihugu ntago wayigereranya n'umuntu ugiye ku babiri bagiye gusezerana bagiye guhana indahiro yego ariko nabyo birakomeye ku yindi nivo kuko igihugu cyubatswe n'imiryango myinshi iri hamwe n'ubundi igihugu gihera mu muryango yego iyo umuryango wapfuye n'igihugu ntawe kiba kiri yego bora ntago wapfa kuyobora igihugu ngo bikunde niyo waba ufite ubunararibonye bungana iki urumva igihugu cy'abasiribateri gusa ntago wagishobora wakibashute ntago wabibonye nejo bundi his excellence ku munsi w'abagore abivuga ati buriya abagabo tugira akantu ko kwihagararaho kwirarira atari ku mugabo rwose iyo adafite umugore umuba hafi ngo amufashe amubwira ati yasuko ati rwose abagwirirana yego abahari ariko nyine abagwirirana impamvu unabona ko ari ibintu biri serie iyo bagiye kuguproposa ngo waba meya kuba barakubonye mu buserie bwatuma uba meya w'akarere ingero z'abantu ntavuga amazina bamubwiraga bati tukubonamo icyizere njyanama dushobora kuza kugushyira muri njyanama ibyo ntabwo ari igitangaza n'abameya bamwe na bamwe ugenda ubabona umuntu winjira mu nama njyanama agahita aba na meya ni ukuvuga ngo abasikawuti ba leta baba babibona nyine yuko umuntu afite karibure yuko sinako byagenze se kuri meya w'umujyi Lord Mayor Sam Big Sam urumva ni ukuvuga ngo n'ubundi ni nk'uko utameze nka meya niyo mugabo mushyashya ntabwo yapamemde comparaison
urumva ego icyo mvuga nuko buriya bakwa appointments bakubonye bakugira ikizere yego bagasanga Margaretu nubwo uri serie ntago ufite umugore barakubwira bati tugufiteho gahunda shaka umugore ko hari abantu babaye no muri cabinet badafite abagore n'abagabo il y a des exceptions urumva ariko se ni ugiye kuvuga nka Yiva wabibonye ko wenda buriya wasanga yari yababwiye ati ariko mfite save the date oya none se urundi rugero rworoshye va député gouverneur wa Benin ubu ngubu ubusubunda mwibuka yitwa Soraya yabaye ministre yego ava muri cabinet ajya muri BNR akora ubukwe aba muri BNR ariko rero buriya the whole time yari muri cabinet buriya biratandukanye nabyo nibyo nakubwiraga kumugabo exigence yajya kumugabo yaboneka mujye mudufasha rwose hari abantu bingaraga ariko turi serie natwe washa kubona umukobwa uri serie mu nshingano ze ariko umugabo kugira ngo babemere ko uri serie mu nshingano zawe batishabo banze uyobora urugo tubirebe haboneka mujye mudufasha ubu hari abantu bingaraga ariko tuba turi serie rwose mbere yuko tugwe inshingano zo kuyobora umurenge uyu murenge wo wabona umusoroka uyobora ariko nkameya rwose akarere ntibapfa kukaguha rwose utarumwe uri ingaragu yego baravuga bati ntago uri ingaragu baravuga bati nta address ufite niyo ugiye muri geto yawe ukaharyama ubu haraye byagateganyo kuko basamurari bashobora kugwamagara ngo birabaye ngo bibereye ahantu ugahitujyacyo tukubita amagakwe tubona gasa neza ukaburagiye kuvuga ngo rero ntangaraga igira uburegetse ntangaraga igira address ngarago twagora yewe nahuraye uburi uba hari byagateganyo ngarago twagora urumva rero impamvu nashaka kubanza kukumvisha uburemere bw'isezerano yego izo nshingano tugira zo kuvuga ngo turubaka igihugu buri muturage wese afite inshingano zo kubaka igihugu bihereye ku kuba icyo gihugu turi kubaka gifite imiryango myinshi myiza mizima kandi mizima iryo sezerano rero rijyaho no gushyiraho nibyo birango by'igihugu kugira ngo umenye uwo muri kugira uri kugirira isezerano ubwo igihe rero isezeranyije igihugu ko ugiye kubaseriye ubwo igihe drapo bari buri kureho biramutse byemewe bitowe ko bari kuraho urumva izo ndahira abantu bari kubukomeze kuzifata nkuko bazifataga bo hari nuance ishobora kuzamo ariko itari nini kubera ko iryo ni ikirango gusa nyuma yaho uranabibona ko tujye tubikora hari abasirikare nibakora idrapo azarisembuza abasirikare noneho nta muntu wakongera no gusoma ubwo noneho nazahita abona ko biri seriye cyane urumva ikindi kiriho ikiri seriye cyane ni cya gitabo kirangamimerere nyine mujyamo mugasinya n'abamarene n'abapare niba ariko karakantu rwose njyewe ntabwo mbona byari biteje ikibazo cyatuma bakuraho idrapo hanjye n'ibisha kuko no mu ntuza no mu mafoto iyo usubiye umukireba ufashe idrapo umenya ko ibintu warahiye byari biri seriye wagiranye igihango n'igihugu abyigaho akadrapo bakarekereho rwose idrapo ryo ibindi byo ni sawa njyewe ndemeranya nabyo ariko ibintu rwose byo gukuramo idrapo reka tujye kureba ku myaka 18 imyaka 18 n'ubundi mu mategeko y'u Rwanda yemeza neza yuko umuntu wujuje imyaka 18 aba ari yujuje imyaka y'ubukure ubukure bivuze ngo afite uburenganzira dimwe ashoboye kwifatira imyanzuro yego ku giti cye muri iyo myanzuro kubera iki twakuramo umwanzuro wo gushaka reka tubirebere mu yindi shusho umwana w'umusore cyangwa reka dufate w'umukobwa yego ugiye kurongorwa ku myaka 18 azaba yarateresko ryari azaba yararambagijwe erega akiri ku ishuri ku ntebe y'ishuri none se erega gutereta umwana mutoya ntago ari icyaha kumusambanya nicyo cyaha kumusambanya nicyo cyaha ndabyemere kumusambanya nicyo cyaha urumva ariko morally it feels wrong ni ukuvuga ngo iyo abantu bari gutereta bakora ibyitwa flirt baraflirting guflirta n'umwana utaragira imyaka 18 nabyo ni amakosa wenda si icyaha ariko ni amakosa ni amakosa none uwo mwana ugiye kurongorwa ku myaka 18 bazaba baramuterese azateretana n'umugabo babana
ariko rero nubwo nature ya mariage yose ugiye kuyishyira en question urumva kubera yuko ku myaka 18 urumva umuntu ashobora kuba yarakubonye akakwitegereza akakugendera aho muri metero nk'eshanu atakwegereye ariko akubwira utugambo twiza akakubwira igakubwira kure iganeza abantu bose ntabwo bagize n'amahirwe yo kuba bari mu ishuri ku myaka 18 hari ibintu byakuye mu mategeko y'u Rwanda byitwaga emancipation nukuha umuntu ubukure adafite yego urumva ku buryo bashoboraga kuvuga kubera nibibazo u Rwanda rwagize by'ubupfubyi bwinshi n'ubupfubyi nyinshi urumva bakabona umuntu yafashe inshingano zo kurira barumuna be batatu we wajya kumubaza imyaka ukabona ni 17 ariko ibitekerezo n'inshingano zatumye ari muri za 30 urumva bakavuga ati umuntu rero iyi myaka mureka tuyi muhero rwose yego urumva niba ashaka kwistabiliza mu byo yateganyije kwistabiliza mu akaba arimo na mariage akavuga bati uyu muntu reka tumwemerere ashake kugira ngo bimufashe no gustabiliza ubuzima bwe bon ikintu kimwe bakakora emancipation ikintu kimwe bari gusaba cyo nikiza ni mu gihe hari impamvu zikomeye izo mpamvu zikomeye ngekare nabitekerejeho mbona nk'urugero nk'umwana w'umukobwa bateye inda n'umuntu bakundana afite imyaka 18 abo bantu baramutse bashaka kubana amategeko mu byukuri ntabwo yakabaye ababuza kugira ngo bazarere wa mwana bari kumwe umwana arerwe n'ababyeyi bombi akurane nabo bari kumwe babana kuvuga ngo bana bipanze rero ku myaka 18 yahita yibutera niyo ngiyo ngiye ni impamvu natekereje numva ni impamvu ko kikomeye kandi yumvikana abo bantu batakabaye uretse no kwemererwa nyine kubikora ahubwo batakabaye babibuzwa nari mu ikindi tutakirengagiza sha 18 ans ni imyaka mike hari ibintu nubwo se marié hari ibintu nubwo ndese basokuruza banyu harya hejuru ya Ndayisenga harinde shyira mbere yashatse afite imyaka ingahe ndanamuzi se sha waranabajije amateka ye ntabwo muzi na urumva yabirenze kera iyo tujye kubireba usanga urumva yabirenze Ndayisenga akiri umusore wiga muri secondaire ubu ngubu rega ikintu cyabayeho ku isi habayeho modification zitewe na urbanization yazanyemo ibintu bishobora gutuma abantu bose bahurudukira kuba mu migi urumva mu byaro reality mu byaro n'ubu ngubu biracyariyo kubera ko amategeko atagira ariko uzasanga abantu benshi mu cyaro bagikora mariage ya kocu ku myaka 18 rwose n'icyo garerega bajya bikora nuko batabyita gutyo abyita ku moving ine n'umuntu mukundana yego bazamaze imyaka 5 muko wabita ariko icyo gihe baba bagushyize kuri mercy y'abandi bantu bavuga bati tubishatse mwebwe twabatanga bagahita bafunga umuhungu oya ndavuga bakuru nyine bari rega abantu bafite ngeze kureba nyine ku myaka munsi y'imyaka 18 aho ngaho nisakirire mu cyaro hari abantu babana rwose umuhungu afite wenda nka 18 umukobwa afite nka 16 yego bagahita bigendera urumva no mu cyaro kubera imico yaho n'ibiki byose bakicecekera kiretse iyo hajemo abantu bamaze gusobanuka no kumva amabwiriza ya leta n'ibiki byose bakavuga bati hari kuba amahanoti umwana mutoya bari kumusambanya none bamubyaje umwana leta rero ahantu ntarumva neza n'ukuntu iza ikirengagiza ko harimo ibintu bimeze nka cultural backgrounds urumva igahita ivuga ngo umuhungu baramutwaye bamukata imyaka 25 Burundu Burundu yo haje mu kubana nk'umugabo n'umugore niba atazamo kubyaza yego apfa kuba mwabanye nk'umugabo n'umugore yego kaba kabaye urumva umuntu yari yagerageje gufata inchingano ni uhanwe cyane ariko bon nibyo wenda akaba yafungwa Burundu mu muco usambanya akarara ari ibuga mu muco nibyo ibyo bintu byabagaho ariko nawe wabivuza rikije ikintu kitwa emancipation mana abantu bakera bari bazi ubwenge umenye uburushi bucisha ubwenge nyine ariko abana b'ubu ngo umwana wa 18 abagwirirana rwose ku buryo jeho iyo myaka n'ubundi hari igihona nyine abagwirirana ku buryo atari ku rugero rwose rwo kwima nyine ababikora hari n'ababikora bikemera ariko nyine ni ayo pourcentage gato ubundi nyine abakiri umwana iyo yize neza fresh out from high school
yego yarize neza nibwo abakirangiza secondaire afite kaminuza imbere ye yego afite utuntu twese twabaye abana turabizi iyo myaka umuntu abafite utuntu twutunyanga twinshi ashaka gukora acangamutse hari utuntu nyine twinshi ashaka gukora icyarimwe kwidecouvra kwimenya tangira kurara utuntu twamajoro twahato na hato agira gute kubita hirya no hino urumva nyine ibyo bintu byose anahurireyo nibibi anamenye ukuntu azabigirira uwo mwana wa 18 uvuye mu ishuri ukahita umushyira mu rugo uri kumushyira risk ko ibyo bintu byose azashaka kubidecouvra ari mu rugo kandi ruba rurimo rurazamba urwo rugo nyine nubundi ruba ruri mu rurimo manege nta ruba ruhari ariko hariho nabantu bafite baba bafite imyaka nka 25 cyangwa se meme plus ameze nk'uwaseza ugasanga nyine arafite imyitwarire nk'iya waseza aracyashaka nyine kwiruka nka aho byahiye nariyo aho byabereye hose arahariyo urumva so rero ikibazo cy'imyaka gyewe mu byukuri turebana ntuza na physiology cyangwa se anatomy imene ku myaka 18 umubiri w'umugore ubushobora nyine gukonsova kugira gute sans risque yego urumva hakazamo n'icyo kintu cyo kuvuga ngo niba mwaramwemereye gufata imyanzuro kubera iki mwumva ko mukimukontrola ku mwanzuro ngo aracyari umwana aracyari umwana se gute kubera iki mu ntuza imyaka y'ubukure bataye ariyo bahubwo bashyira kuri 21 noneho niba tukibona ku mwana w'imyaka 18 ari umwana bimura ahubwo imyaka y'ubukure bayishyire kuri 20 oya ibyo byo niba bireke rero emera yuko ku myaka 18 umuntu yemerewe kuba yafata imyanzuro nyina rabyemerewe bon njye nando gana nubwo ndi against yuko ibyo bintu babyiza nyine ibyo bintu ni babyemere kuko nta bintu bibiri bibaho nanabibwiye abantu kare nabwira ngo ntabwo umuntu ashobora kuba umwa adulte ngabe n'umwana icyarimwe ntago bishoboka niba nyina ari umwa adulte n'umwa adulte mu mategeko kandi naho basezerana ni imbere y'amategeko niba ari mukuri imbere y'amategeko nta gahanda ari buhindukire ngabe umwana imbere y'amategeko urumva ariko nanone icyo kintu nyine cyo kuvuga ngo ku mpamvu zikomeye reba ariko twemeranye yuko ubwenge tugira boni nubwo bwose turi mu kiciro cy'abantu bakuru ntago umuntu w'imyaka 25 atekereza nk'uw'imyaka 40 oya nta nubwo uwa 40 nawe atekereza nk'uw'imyaka 70 ntago byo nibyo rwose nubwo wa 80 bitewe wenda nibyo yabayemo ashobora gutangira gutekereza nk'uwa 20 wawe wa 15 urumva ni psycho nyine birihindukiye ibyo nta nubwo twabimurenganyiriza kuko niko aba yarakoze byinshi mu mategeko ni byo umuntu ni mukuru bakabayeho yakaba yasezerana rwose ni ngiye kwitsaho tugerageze kumva ko muri uko kurutanwa mu myaka ni nako abantu bagenda bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye bakamenya n'ukuntu bahangana nabyo mu ma epreve rero bagushyira imbere n'uburyo wanariza ibintu turemeranya neza yuko kubana n'umuntu mutarivukanye mutareranwe rimwe na rimwe n'ababana no kubana n'abarumuna bawe hari igihe muwa mufite induru mu rugo muhugurukana kandi uguruka kandi mwaravukanye mwarareranwe mwaragezemo ibaze no kubana n'umuntu warere wahandi mugahura mufite imyaka 18 cyangwa 20 mariage ni ikintu cyatanje mwaranyize ngo mugiye kujerana mugiye kubana ngo mpaka mariage ni ikintu cyatanje niyo mpamvu nshobora kugarukira umuntu ushobora kuvuga ngo ku myaka 18 uri mukuru ariko n'abakuru byarabananiye kujera ibyo bintu ugiye kwiga n'abategereje 20 n'abategereje 25 n'ababikoze meme byibuze abantu ba 30 nibo bavuga bati naratinze reka ntindire ukuri urumva reka nsange byibuze imana yanyerereje inantegere ikindi kintu rero tugiye no gusorezaho tutayava hano tutavuze nuko muri iyi amendment cyo kugabanya imitungo yego byaje kugaragara yuko hari imanza twagiye twumva z'abantu bagiye banasubizwa imitungo yabo dayer bikagaragara yuko uwo muntu rwose yaje muri mariage atagetinga iyo mitungo avuga ati ngiye umutungo nawe ubariye imanza zaciwe kera n'abacamanza bagenderaga ku mategeko bakaba batandukanye ni pasu nyine yego bakaba bacakara bitegeko bura kuba umucakara w'itegeko ni ibintu bibi cyane urumva umucamanza hari igihe ashiramo n'inyurabwenge akavuga ati nibyo koko mwarasezeranye ariko se mu myitwarire yanyu uko bigaragara biragaragara ko umwe yari afite nyine inyota yari yarapanze ko muzashaka kunyuka undi gusa
yego kandi gukora isezerano mwapanze ko muzashwana iryo sezerano ntabwo riba rivalide yego byitwa arnaque nukuvuga ngo nubuteka mutwe mu bundi nubusambo nubujura sinumvise umupasteri wigeze kusezerana n'umuntu mu diaspora nibiki nibiki bagakora mariage bakaza kumvikana amajwi umuntu yigamba akavuga ati yewe rega yewe arantama imitungo ntora guyindege irimo n'abagenzi bari kwishyura amadolari yego nagahinda k'umukobwa narakumvise kenshi muri niba ibyo numvise ari byo bagomba kuba barahise babatandukanya kandi n'imitungo bayisubizanya aho ngo babyihutirwa none byo kuvuga ati ngiye urugo ndugiyemo ati kireya kimama nakibonye gifite kwa cyacya kireya kijama nakibonye kirashyushye kimeze neza reka tugende urugo ndwikozemo amezi atandatu arahagije gatanya barabaye dukubise yego ubu ngubu babavuga uti umutushari bimeze siko bimeze ahubwo hano bazanashyiremo n'izindi ntuza n'izindi characters kujya banafunga abo ngabo oya cyaba kabacamande kavuga turagenda uko waje ariko baso tanga n'indishye zakababara hari giye nyine umuntu azamubuzima bwawe ugahita ubona ashobora kuza akakuzunguka bibona neza yuko nta gahunda afite yo kubaka ategereje yuko na ya myaka 5 bashyizemo ishira irangira ishira irangira ijoro no kuzajya kurangirerega yaguhitanye ariko cyamuzanye ashobora kurambirwa kumva iyo myaka ni myinshi kavuga ati reka bikarangira nyine bibaye gutyo kandi bibaye gutyo itegeko ryavuga riti dutandukanywe n'urupfu cyangwa Yesu akugira ngo nzarindira imyaka 5 kugira ngo nsindire imitungo yawe urumva icyo kintu nacyo bazakirebeho ko hari abantu bavuga bati biroroshye nzikozayo mu mwaka umwe nzaba narangije deal mite nduvamo nico moke noneho rero niba bavuze bati turashyiraho imyaka 5 kandi umuntu akabavuga ati ya nyota y'amafaranga ndacyayifite iyo myaka 5 nayo ndayinjiramo uko rwa mbere kubana n'umuntu mudakundana umwaka umwe biragoye akabona agiye kwindi waringa ibyo bintu for the second year akavuga ati akaba ati ibintu ntago bikunda agahita ashaka umuti wa buhoro wavuba vuba reka turebe ko abashinga amategeko bacu kuko umuntu erega afite intention mbi n'ubu umushinga w'itegeko rwose bazawigeho neza kuko na yuko harimo impinduka za terebye yego reka tubashimire tuzakomeza turebe development y'ibi bintu cyane ko nibyemezwa bizaba gazetted cyangwa se binyuzwe nyine mu igazeti ya leta bihinduka itegeko ndakuka rigomba kubahirizwa mu Rwanda nitwa Trésor Pierre Chanel nari kumwe na mugenzi wanjye Ndayisenga Regis wakoze cyane nawe Chanel tubashimiye uburyo namwe mwabanye natwe kuva ku ntangiriro z'iki kiganiro kugera kuri iri herezo turi kurishyiraho hanyuma dushimire equipe technique Boychopa Dani ndetse na Bishop na Gigis na mu mwese mwakoze kutuba hafi tuzongere ku munsi w'ejo ikiganiro ijisho ryose senguzi nakagaruka imana ibarinde cyao cyao